Uraho, uraho neza, komiseri we. Muraho, muraho. Amakuru yawe ra? Ko ndeba ugenda utarwiyambitse se, bimeze bite? Ariko jyewe nagenda abona busonye ari njyewe uri kugenda nk'utwiyambitse mu bantu bose bagenda mu muhanda yose. Ukuntu uri kugenda rwose ntabwo bisanzwe, ndi kubona uri kugenda nk'uwacitse feri. Ariko se nawe uri kubibona, man? Ndi kubibona rwose, ufite ibibazo byinshi. Mva nkubwire, si uri inshuti yanjye? Eh. Sha, umugore wanjye anca inyuma, ariko nabuze uburyo mufata rwose. Ndebye aka kabando kari aha hasi, mpita nunguka igitekerezo. Rero reka nkubwire. Kagera inkuru rero, ndabizi. Ahubwo reka naragaterure mbivuge nagafashe, nkubwire ikintu tugiye kugakoresha kugira ngo tugombe dufate abo bantu. Ndavuga ko ugiye kunkubita mu mwanya, mbabarira. Oya, Ndavuga ugiye ntabwo kunkubita rwose. Oya, Mbabarira. oya, wigira Wenyine ubwoba. inkoni n'ukuri kw'Imana, mbabarira. Oya, wigira ubwoba, wigira ubwoba. Urabona ibi n'ubundi, dore wambaye rinete, wambaye rinete. Noneho wowe ukuntu tugiye kubikora, kandi uzambwira neza ntitwongera guhura ko byaciyemo ibyo nakubwiye. Ubu murambwira, ndakumva, nguteze amatwi kandi. Noneho rero ndakumva sasa. wese. Ugiye gufata ino nkoni, banza uyifate, ariko yifate. Yego. Noneho rero ukuntu ugiye kubigenza, n'ubundi wambaye rinete, ntabwo bazapfa kubimenya. Ugiye kugenda wigize impumyi, wigize impumyi n'aka kabando kawe. Wumva, ni vuba cyane guhita ubafata rwose, ntabwo bazakuneka ngo babimenye. Nawe uzajya wigira impumyi nyine, wigira injajwa nyine, wigire nk'umuntu utabona. Igihe cyose se njye ngenda nk'impumyi igihe cyose? Kugira ngo ugombe ubafate, kuko ntabwo wamenya ahantu baba bari, ugomba kugenda wigize impumyi. Noneho ukazajya ugenda nawe ubacunga, ubacunga, ubacunga. Yego, ntabwo bitangiye kuzamo. Uzabagwa gitumo kandi uzabafata, uzamenya umuntu yagusenyeye urugo. Umva. Wa nshuti yanjye. Ako kantu ni sawa. Noneho wa kintu ndagusaba, basi ugende bwira inshuti ko nagize impanuka, amaso nkaba yagize ikibazo. Noneho karitsiye zose bizamenyekana, urumva? Haba kwaguyemo n'ibitagarasanya n'ibiki byose n'amata y'umuvumu byose, ukuntu nyine twaba, ukuntu tubabeshya, ubundi hasigaye. Oya, kubabeshya ko nta kundi, ahubwo ni ukuhita mbabwira ko wari ukaranze urusenda rukagutarukira mu jisho, none amaso akaba yarangiritse, akaba atakibona. Ah, ako kantu sanze, ariko ahubwo sha Mana we, Ahubwo komisa. kora hano. Urakoze, urakoze, urakabyara. Umva. Urakoze, urakoze. Uzambwire imba byaraciyemo ibyo bintu rwose, uzambwire. Iyo nama niyo, nta yindi. Oya, nabahogero rwose, mbonye umuti. Ubu umuti unkoreye umuti rwose. Twanawuvuguse. Sha, yego, sha, yego. Ugire amahoro. Uyu si Gerora wabaye icyo gihe ki? Ninde tuvugana, ko ntari kukumenya? Ninde tuvugana? Ni Kazarukiza. Ah, Kazaruki, ntamenye ibyabayeho. Ni mwebwe kumi, mukomere, ntabwo amenye ibyambayeho. Kare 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 kare. Sha, byihorere wa mugabo we, ibyanjye nta wabimenya. Ni amateka rwose, uzagenda ubyumva ahandi, naho ngiye mbikwibwiriye. Mperuka dukora ubukarani Nyabugogo. Yego. Uri muzima, wigenza nta kibazo, none Aha. wambaye n'amarinete. Wa mugabo wese n'agavakasima nakikora, ntari no kureba, ubu simbona rwose. None ubu urugo rwawe uruhahira ute? Sha, byihorere, nanjye ntabwo Ko nabonye ufite umugore w'ikizungereza? Wa muhungu we, ntabwo mbizi rwose, nanjye simbizi. Gusa reka mbe ngiye, ndi kumva ndi gukererwa kandi amasaha nawe ari kumfata. Biba byiza mwareka nkaba nkomeje, turaza gusubira, muzansure. Rero Muzasubire mu genda. nzira. Ariko umugore wawe ni ikizungerezi, bazajya bamukuryana. Oya, ntabwo arankunda, ntabwo yabikora. Ahahaha, kami ka muntu ni umutima we. Yego, murabeho. Uracyacyo kizi ngo ndi inkumi, umugore na bene wanyu. Reka nikomereze da. Sekiguri, Sekiguri, amakuru yawe ra? Bite, komiseri? Sekiguri, umeze neza kabisa. Nawe rwose ni iby'ino ahantu, ni iby'iki gihe mbese, ni kwa kundi. Byagendaga. Ni gake gake. Amakuru y'ibitsi? Amakuru ni meza, ni ya minsi mibi nyine igira nabi, nawe uri kumwe. Nanjye mba nibere mwa zino karitsiye, bavuga ngo reka toke agahinda kere no kuzagicira mu mbere zino karitsiye zinande uko bimeze. Ese wowe urava ahantu hehe? Sha, dore nari mvuye hano ruguru, ariko sha mpuye na ya nshuti yanjye bita Jero, yarahuritse wa muhungu we, yarahuritse, mbonye yarabaye impumyi. Rero umwe wahajya mu ikoni, hajya hepfo muri Kazuga. Jero nyine, Jero kabisa. Yabaye impumyi? Yabaye impumyi. Ruvuga biba hose. Yahumishijwe n'iki se? Sha, nanjye numva bavuga ngo ni urusenda, abandi bakambwira ngo ni umukoni wamuguye mu maso. Mbese nanjye sindamenya neza ikintu cyamugize impumyi kabisa. Haya se, ariko amakuru yo buriya ndaza kuyamenya ubwo ndi muri karitsiye. Nese wowe ubu ngubu urimo urerekeza? Sha, nanjye hano nyine hari umuntu nari mvuye kureba hano ruguru, mpita nkubitana na Jero nyine, mbona ewana, mbona ateye agahinda kabisa. Ese harimo ikintu nguherekeza ungurira n'ifege? Dore ubu ngiye n'ifege kuyigurira byarananiye. Fege se wa mugabo we, n'ubu bushomeri buri hanze aha bumeze nabi rwose, maze n'iminsi mpiga n'akazi narakabuze ubu ngubu. Ariko buriya turi busubira nimugoroba, reka ngende mbanze nsure na Jero ndebe ukuntu bimeze. Sha, ugereyo umusure mwana, kuko arababaje kabisa. Tugomba Arababaje kumusura kabisa. rwose, tukareba ukuntu Gerayo umusure, Sekiguri. Noneho chérie wanjye ngiye kumutungura mukubita akarabyo. Ibyo ntamukoreye nkiri muzima, ntayo mbimukoreye ndi impumyi. Noneho pe, ngiye kumuha surprise rwose, atazapfa anamvumbura da, atazamvumbura. Yego, ariko ndumva aha ngaha ashobora kuba ari mu rugo, nageze ahari aha ni mu rugo uko biri kose. Umva rero, buriya mubwire, njyewe buriya naje kureba nsanga mu Buhinde ariho hantu bakora amagare menshi. Natumije amagare 500 mu Buhinde. Nawe ngira inama, ubu nari kugura moto 5 koko, sintumiza amagare 500. Mbese wowe usigaye uri umucuruzi w'amagare? Oya, ngiye bagiye kuyazana, nyaho abahungu bajye bayanyonga bambere inote y'1000. Ku munsi? Oya, n'ubundi ntabwo kireba. Eh? Ntabwo kireba. Chérie, umeze ute? Ase chérie, utamvugisha, umunsi wagenze gutera? Ahubwo umeze ute ko uyu munsi wari wagiye? Nta kibazo, meze neza rwose. Reka nanjye nawe nakukunda. Ese ko numva wagiye wagira, uricaye, urahagaze cyangwa uri hejuru? Oya, yicaye. Aya, intebe zahindutse dani, kumva wagira ngo uri hejuru, simbizi. Ese wowe ntabwo uzi ko dusigaye dukura ku manywa nijoro? Eh! Aha, aba namwe desi. Ase kutambwira zemeze bite, ko njye mba njye nariko nabwira nta kintu mbonye? Yego, ku ibintu bimeze neza cyane. Eh. Ahaha. Ase chérie, amakuru yawe ra? Wansikiye amazi muri douche. Se utamwishe, ubundi wabaye iki? Umunsi wagenze neza? Bimeze neza pe, kuko numva hariho akabeho rega. Amakabeho. Ihangane, ihangane, uraza gushyuha. None se ihangane. Nakunda. Ihangane rwose, uraza gushyuha, ntugire ikibazo. None se wansikiye amazi muri douche nkakara, ko numva naniwe ra? Niyo ngenda, ariko se kureba hanze ra? Amakuru ni meza cyane, tumeze neza. Yego. Kanze ngusukire amazi. Yego, waba ugize neza rwose. Ariko shira utaragenda, hari ikintu nshaka kukubaza. Reka nze nkuzanire amazi. Mumubone ni kumva aha ngaho wagira ngo ni ikigabo ikiyede, bimeze bite? Ariko sha, ni wowe kumva wacaga inyuma, kumbi nkaba ntabizi, wa musanzi we. Ubu wari uzi ko ntabona, ubu wari uzi ko ntabona, wari uzi ko ntabona. Oh my God. Reba hano, reba hano, njye ndabona, nagira ngo nzabone uko mbafata. We, nkubabarira ibiki? Nkubabarira ibiki?